bwacu bw'ijuru gutemba ku muteye ubwuzu umubabaro w'amakwa duteye ubwira. Twishyize mu maboko yawe twizeye ko umutima wawe dukunda rwose. Uzaduhe icyo tugusaba, ukatubera ubuhungiro bw'ibyago biduturutse impande zose. Ibyaha twakoze byadukurira ibihano bitagira ingano, ariko tubirengaho turirimba dutangarira ubukire busumbye iby'ibindi biremwa Imana yaguhaye kuva igihe usamwe kugeza umunsi yakujyanyeho mu ijuru, akakwambika ikamba ry'umugabekazi w'ibyo yaremye. Soko itagira inenge yo kwemera, uhira ubwenge bwacu mu mariba y'amahame y'iteka. Ururabyo rwera nk'inyange rugahumura ubutungane, imitima yacu guhumura bwo mu ijuru. Umubikira watsinze icyago n'urupfu, reba ugira umutima wanjye icyaha umanya roho, kikatugira abanzi b'Imana n'abagaragu ba Shitani. Muhire wakunzwe n'Imana, umva isengesho ry'abayoboke bakwambaza muri uyu mwaka wakugenewe. Hindura imitima y'abagiranabi, hanagura amarira y'abarira n'ababaye, tsemba inzangano, rinda urusugi n'urubyiruko, urengere Kiliziya ntagatifu. Uhe abantu bose kumenya ko bava inda imwe, ibihugu byose birema umuryango umwe, mirasize y'izuba isaze isi yose irasireho. Akira mubyeyi imico myiza, amasengesho tugutuye twiyoroheje, azaduha guteranira imbere y'inteko yawe, tugasubira muri ya ndirimbo iririmbira kuri alitari zawe. Uri mwiza wese Mariya, uri ikuzo, uri icyubahiro cy'umuryango wacu. Amina.